Kenshi iyo umuntu ahagurutse mu mushinga w'Imana agiye gukorana n'Imana agira ibyo abangamira akagira n'ibyo akiza. Amen. Akenshi iyo umuntu ahagurutse gukorana n'Imana mu mushinga wayo habaho ibyo ubangamira hakabaho n'ibyo ukiza. Niyo mpamvu ntabwo abantu batagukunze bose si urubanza, kuko mushinga w'Imana ugira amahame ugenderaho. Ijwi ry'Imana rero ni ingenzi, ariko cyane cyane ko mu batubanjirije Aburahamu Imana yavuganye nawe mu bitekerezo, imusuye mu bitekerezo iramwitegereza, ibanza kureba kwaguka kw'imitekerereze ye, imugiraho umugambi ivugana nawe. Kandi mbabwire ko urwego rwose waba uriho, uwo waba uri we wese, turi hano kuko dukeneye ijwi ry'Imana. Amen. Turi hano kuko umuntu wese ari uwize n'utarize, ari utunze n'uciriritse, buri wese akeneye ijwi ry'Imana. Bwana asifiwe. Rimwe na rimwe iyo utaye ijwi ry'Imana urihombera, iyo uri mu mushinga w'Imana. Ariko iyo ugendanye n'ijwi ry'Imana, abakugezeho n'abatarakugezeho nta rubanza ubashyiraho, kuko aho abantu batageze Imana yarahageze, aho amaboko y'abantu atageze amaboko y'Imana yarahageze. Nicyo gituma kugira ngo tuzarame imyaka yacu y'ubuzima Imana aduteganyirije, tugomba kubaha ijwi ry'Imana tukagendana naryo. Nibwo tuzakomera, nibwo tuzatera imbere. Ndabyibuka nyakubahwa Revera wacu Jean Karimara, imwe twaricaye ndamubaza undi mbwira muhaguruka muza hano mwagendeye ku mashuri mufite kunayafite, mwagendeye puki, ariko turaganira arambwira ngo twahagurutse twumvishijwe. Kugira ngo Ruyenzi ibeho rero ijwi ry'Imana niryo ryababanje imbere. Bwana asifiwe. Rero mu mushinga w'Imana kugira ngo uzagere kure, ugere ku ntego z'Imana, ugomba gukurikirana rya jwi mwahagurukanye. Nta na rimwe uzigera ugira esheke mu buzima uri kumwe n'Imana. Nta na rimwe uzigera uterura umushinga ngo unanirwe uri kumwe n'Imana, kuko Imana yabwiye Dawidi, haleluya, iramubwira ngo icya mbere nzakwigisha, icya kabiri nzakuyobora inzira ukwiye kunyuramo, icya gatatu nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Iyo ugendana n'ijwi ry'Imana, Imana irakwigisha. Iyo ugendana n'ijwi ry'Imana, Imana irakuyobora. Iyo ugendana n'ijwi ry'Imana, aho wajya hose ijisho ry'Imana riraguherekeza. Sifa kwa Mungu. Niyo mpamvu ku bantu bari mu mushinga w'Imana, nta muntu ujya uhaguruka biramupango atumvisha ijwi ry'Imana. Amen. Hari abari hano babyumva ngo duhereze Imana icyubahiro. Ni ryari abantu bahinduka abanyedini bakarwana intambara z'idini bagasazana ibikomere? Nta
Umvaga imana yaduhamagariye gusazana ibikomere mu rusengero. Imana yaduhamagariye ko gukira imitima. Haleluya. Nta kindi imana yashyiriyeho urusengero, nta kindi imana yashyiriyeho itorero, ni ukugira ngo abarushe baruhuke bumve ijwi ry'Imana. Nibamara kumva ijwi ry'Imana baruhuke. Nyamana hari abantu Imana iha ubuyobozi bakabona iturufu yo gushyira abandi bagenzi babo mu kwaha. No, igihe cyose wumvishe ijwi ry'Imana nta muntu ugutwara mu kwaha kwe, ahubwo wahamagariwe kuzana impano yawe ngo nange nzane iyanjye twubake ubwami bw'Imana tuzagereye amahoro. Ndanezerewe, uvuge ngo amen. Igihe cyose ugenda n'ijwi ry'Imana, ukorera mu nyungu z'Imana, iyo amaboko y'abantu atakuramiye warakoreye mu nyungu z'Imana, amaboko y'Imana arakuramira. Amaboko y'Imana arakuramira. Hari abantu baramiwe n'Imana, duhereza Imana icyubahiro. Amaboko y'Imana arakuramira. Ndongera mugaruke ubwaka yari yaracikirije amashuri uko turaziranye. Igihe kimwe ijwi ry'Imana riramubwira ngo genda usubire kwiga, siko bimeze, uvuge ngo amen. Iyo ndafashije, iyo ugendana n'ijwi ry'Imana nta bukererwa ugira. Niyo abantu babona ko hari ubukererwe wagize, Imana yikora rotu. Imana ntigikererwa. Bibiliya iravuga ngo uko yari iri kera na n'uyu munsi wa none ni kwiri. Amen. Kugendana n'ijwi ry'Imana nturisige cyangwa ngo ryo rigusige. Bibiliya yavuze ngo iki? Uyu mugabo witwa Eliya, Bibiliya iravuga ngo yari umusuhuke w'umugareyazi, ariko wasuhukanye Imana, wagendanaga ijwi ry'Imana, wagendanaga otorite y'Imana. Bibiliya iravuga ngo mu gihe cyaha Ahabu, igihe yari yarasuzuguye ijwi ry'Imana, kuko iyo uzakorana n'Imana ku rwego rwagutse cyangwa se uzahagarara imbere y'abantu cyangwa se iyo uzakora mu mushinga w'Imana wagutse, mbere yuko winjiramo Imana iravuga. Imana yacu iravuga. Mbere yuko ujyamo Imana iravuga. Imana ibwira Ahabu, iramubwira ngo Ahabu ugiye kumpagararira, ariko uzirinde umugore w'umunyamahangakazi. Kubera iki? Ijwi ry'Imana niryo rireba aho tutareba. Imana niyo ifite ubushobozi buzi bizaba. Ahabu agira ngo ubundi uburinzi bw'umuntu buba mu cyo Imana ivuze. Iyo utaye ijambo urihombera. Aragenda kuzaniye Ezebeli wo mu Basidoni, mu banyamahanga, mu gihugu cy'abarozi. Ezebeli azana ibigirwamana by'iwabo ngo abigeza mu gihugu, ngo abigejeje mu gihugu. Arangije nigeze mbabwira ndongera mbigarukeho impamvu akenshi. Haleluya. Abaririmbyi amen. Bakristo amen. Impamvu iyo wakoreye mu mushinga w'Imana kare ukitwara neza ukagendana n'Imana etape pour etape, hari ibintu bibiri Imana yitondera ku muntu bazagerana ku icyamere. Irakurera, ikagukuza kubw'ikizagukoresha. Iyo umaze gukura, ikindi kintu yitondera kitabamwe imibare mwiza, kitabamwe amashuri mwiza, kitabamwe imiryango ikomeye, n'urushako. Wanasifiwe. Igihe cyose twari dufite
mu Kristo wacu warasenganaga yari yaranize ariko ubumenyi no kugira ubwenge biratandukanye ntago ndi bumuvuge noneho abaderegiteri bagenzi be igihe icyo gushaka bishyira hamwe nk'abizera baravuga ngo reka tujye gusenga igihe cyacu tujye gusenga babanza gutesha agaciro ibyo bize babanza gushyira Imana imbere we afatwa n'ubwibone aravuga ngo ngiye ngo ntago nzajya kubaza Imana inzira Imana itazama amaso ya saa kumi Imana iramureka abandi irabayobora ingo zabo zimeze neza ariko uwo muvandimwe yashatse ibyo yifuza ariko azana umugore ufite ibicaniro by'iwabo byo kwenga inzoga amugejeje mu rugo yatangiye no kwenga inzoga z'ibitoki rero Imana niyizi ibicaniro abantu bagendana Imana niyizi ibicaniro abantu bagendana iyo ukorara mu mushinga w'Imana Imana iragutatira ikamenya amakuru abamuba ari kumanegeka uwo nukutamenya ijwi ry'Imana iyo wizera Imana ukagendana n'Imana ugomba kuba hafi y'Imana kugira ngo wumve icyo Imana ivuga kuko Imana yabarokora iravuga haleluya Bibiliya iravuga ngo aha arangije azana Ezebeli Ezebeli ngo yirukana igicaniro cy'Imana muri Israheli arangije atangira kwirukana abahanuzi n'abatambyi b'Uwiteka ngo arabirukana mu gihugu kugeza ubwo igihugu cyagiye muri crise economique muri icyo gihe rero hari umuhanuzi witwa Eliya wakoranaga n'Imana tuvuge ngo amen wakoreraga mu mushinga w'Imana waruzi imikorere y'Imana waruzi ubuzima bw'Imana mu gihugu waruzi ubuzima bw'Imana mwitore aravuga ngo no ntabwo bishoboka arahaguruka aragenda ajya imbere y'umwami aha aya mavuta yari umurenge mwarimu yari umurenge arahaguruka aragenda imbere ya Hamu aramubwira ngo nta mishyikirano ngiranye na ndategetse imyaka itatu n'amezi atandatu imvura nihagarara kuko yari mu mushinga w'Imana ngo Imana ibibonye ibona ko yari ikeneye umuntu yihagararira haleluya ako kanya ngo irakonfirima ikirere iragifunga imaze kugifunga uriya abanyamubiri bataba kugicanira kenshi barapinga bapinga iby'Imana ariko ni nabwo rupfu rwabo aha barabipinga ngo abipinge yari yaramubwira ngo urabipinze ni kimwe nacyo ndagitwaye muzume muzagagara niko muzamenya Imana mu gihugu agaciro kayo arigendera ariko iyo yakoreye ibiha agaciro sifa kwa Mungu iyo yakoreye ibiha agaciro baririmbyi ba Kristo bavandimwe iyo uhagarariye Imana si ngombwa ngo abantu baguha agaciro iyo Imana yaguhaye agaciro abantu barakaguha banza ukorane n'Imana urugendo mumenyane mukorane iyo Imana iguhaye agaciro Imana ivugana n'isi isi kaguha agaciro Bibiliya iravuga ngo Eliya ako kanya ijwi ry'Uwiteka ritari mu transfera ku kagezi riramubwira ngo wafunze ikirere kandi ikirere wafunze nicyo gihugu bamo imu transfera ku kagezi vuga ngo ijwi ry'Imana tuvuge ngo amen tuvuge ngo amen njewe ndi umuvuga butumwa mu ijambo ariko hari ubundi buryo Imana ivuga
ndabyibuka nyakubahwa Revera arabizi ntegura umushinga w'ubukwe narumuvuga butumwa narumuvuga butumwa kandi uhanurira abandi ariko nange nageza aho nkenera ijwi ry'Imana noneho mu gihe ndi guturi gutegura umushinga mu ntambara twanyuzemo twazinyuranyemo Satani akereye umwuka wo kuzambengesha arawubaka nge sinawumenye niyo mpamvu narimo mbabwira hariya ndi kubabwira ngo kugira ngo Imana ikurengere ivuga butumwa rirahenda rirarindwa iyo warinzi ivuga butumwa Imana ikurwanirira intambara uzi niza utazi kandi rimwe na rimwe iyo wahagaze imbere y'abantu ubumeze nk'umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi hari ibyo ushobora guhomba kugira ngo urinde seve yawe haleluya hari ibyo utakaza kubera uwo uriwe niyo mpamvu akenshi mu ntambara Imana irwana n'umuntu bazakorana rwani ntambara kugira ngo wimenye wisobanukirwe umenye agaciro ufite mu bwami bw'Imana haleluya noneho yakubwiriza kuri metodiste ku gisozi nari nsigaje nk'ibyumweru bibiri kugira ngo nange ni Marie yakubwiriza ijambo rivuga ngo ubuzima bwawe bukeneye guhura n'umuhanuzi naho ni njye ukeneye umuhanuzi haleluya ndabwiriza Imana imikirere cyiza kuko nta kibazo nari mfitanye nayo murumva ndu umuvuga butumwa nange uhanurira abandi mu ijambo ariko Imana igiye kuvugana nange mu kanwa k'abahanuzi abahanuzi Mungu ni bose uko maguruka bajya mu rusinga babona rezo yanjye baravuga ngo John manika maboko bazakubengesha ku munota wanyu kira mwene so ngo nari nkeneye ijwi nari nkeneye iki rero iyo ugendana n'Imana ukorera mu mushinga w'Imana hari ibyo utazi ariko ijwi ry'Imana riguhishurira biciye mu bandi bagaraguba niyo mpamvu kwemera nari ingenzi kubana neza ni ingenzi kuko hari icyo Imana yaguhaye nange hari icyo yampaye gikora mu mwanya wacu umwanya wacu nugera uzamenya akamaro k'Imana uvuge ngo amen Eliya arahaguruka ngo afunge ikirere kirahagara kandi reka mbabwire ndafashe mushumba ndanezere iyi Imana ibona utari interenganya Iyi Imana ibona uri inyangamugayo ndababwira ikintu cy'ingenzi Imana igukore cyame Imana ikubakira ikirere cyo kumvirwa ntabwo ari buri wese uvuga ngo Imana yumva ikonfirime haleluya kugira ngo ugere ku rwego uhaguruka mu mushinga w'Imana uvuge Imana iterekashe ibibona ko muzagerana kure ibibona ko muzagerana kure ibibona ko ibyo uhagarariye utazabidevia ibibona ko n'ingaruka zizaza ukazibamo dena boba bageze kuri urwo rwego Imana ibubakira ikirere cyo kumvirwa mu bantu wanasifiwe bayobozi aba bantu duhagaze imbere n'abanyabwenge ninabaha kuba Imana yanoranije ngo magararaha ntabwo bivuga yuko ari njye muhanga no Imana niyo muhanga muri njye ariko n'aba bantu bari imbere n'abahanga iyi Imana yaguhaye kumvirwa tuvuge ngo amen iyo utanze igitekerezo mu bantu bamenya ko ari Imana ibivuze bakagishyigikira Eliya arategeka Imana irakonfirima imaze gukonfirima iramutransfera imujyana ku kageze iramubwira ngo genuwe amazi ya kariya kageze negetse n'ibikona
bizajya bikugaburira umutsima n'inyama. Imana izi n'icyo ukunda. Bibiliya iravuga ngo Eliya yihishaho Imana yari imushize. Gihe kimwe izuba riracana akagezi karakama, iyo sezo irarangira akagezi gakamye. Aleluya. Akagezi gakamye, iyo ahagarariye iba yabibonye, iyo yamamaza iba yabibonye, iyo aririmbira iba yabibonye, iyo avugira ku manywa na nijoro iba yabibonye. Wanasifiwe. Ijisho ry'Imana rizakugumaho nukorera mu mushinga w'Imana. Bibiliya iravuga ngo ijwi rirongera riragaruka aho twasomye. Rirongera riragaruka rimusanga hahandi akagezi kakamiye. Rirongera riramuhagurutsa rimuha icyerekezo. Nagira ngo uyu mwaka Imana ibahe icyerekezo. Uyu mwaka Imana ibahe icyerekezo. Haleluya. Uyu mwaka Imana itanga ikindi cyerekezo. Wowe ntiwamenya aho, ariko iyo waje imbere, iyo naje imbere, iyo naje kuvugira, itanga icyerekezo kandi icyerekezo kikaba cyiza. Tuvuge ngo amen. Abanezerewe muzamure haleluya. Ikindi, iyo uba hafi y'ijwi ry'Imana, Imana irakurera ikagukuza. Iyo Imana igukujije, nahoze mbibwira Revera, ikosora amateka y'intege nke zawe zose. Ndafashijwe. N'ibimenyetso byose irakubura. Iyo ubaye hafi y'ijwi ry'Imana, ikintu ikora iguha ubwenge. Ubwenge bw'Imana iyo bukugezemo, iyo bufashe intebe muri wowe, icyambere buragutinyura. Icya kabiri, ubwenge bw'Imana buza buhetse. Oh haleluya. Buza na feva, igikundiro. Niyo mpamvu Ibaburani Danyeli kubera kuba mu mushinga w'Imana yazamuye imbaraga z'ubwenge muri we, bituma agirira agaciro mu banyamahanga. Igihe cyose ubaye hafi y'ijwi ry'Imana, Imana izamura agaciro ku mibereho yawe ikoresheje imbaraga z'ubwenge. Imana izana igikundiro. Banyaruyenzi, bavandimwe, mube hafi y'ijwi ry'Imana. Ijwi ry'Imana rizana igikundiro. Ijwi ry'Imana rirategeka ibidahari bikaza. Hari ibintu Imana igiye kuzana kubera ijwi ryayo. Imana ibahe umugisha. Nimo ndabumva. Tuvuge ngo amen. Mu minsi ishize nagiye kubwiriza mu itorero rimwe rya hariya iwacu muri niba turi cyumweru. Tuhahurira n'umusaza w'imyaka 65. Imana yakuye iwabo icyangwe. Ndamubaza kugira ngo uhaguruke mu myaka ya pansiyo, ariko Imana ntigira isoni, tuyihereze icyubahiro. Iyo mwakoranye Imana ntigira isoni. Iyo wakoranye n'Imana ni ukuvuga ngo igira kureba. Irangije iramuhagurutsa iramubwira ngo ngaho genda, kandi yari yubatse afite imitungo, iramuhagurutsa ngo ngaho genda ujye muri Kigali. Bwira mwene so ngo nta jwi ry'Imana ntaho wajya. Nta jwi ry'Imana ntaho wagira gute wajya. Rero ijwi ry'Imana ribasha kugutunga no mu busaza. Iyo wumvise ijwi ry'Imana ukarigenderaho, ryirengera amateka yawe n'ubuzima bwawe. Nd
ndabakunda mu izina rya Yesu. Haleluya. Yo nageze hano numva Imana mu rundi rwego. Bibiliya iravuga ngo Eliya akageza igakamye isoko y'umutsima ihagaze. Imana mami, Imana igimenya ko no mu kigega byashize. Igibimenya. Baririmbye igibimenya. Bashombe igibimenya. Bibiliya iravuga ngo ijwirira rimugarukaho ariko mana ndagukunda uri intware. Ijwi rimugarukaho riramubwira ngo haguruka. Imana itagira isoni. Ndagira ngo mbabwire aka kantu mwafuramwe. Imana dukorera ntabwo ishobora kukohereza ku muntu utazi imvugo yawe. No. Ngari. Imana iyi dukorera twese turi hano. Imana iguhuza n'umuntu uzi imvugo yawe. Kandi reka nkubwire. Ntukarebere umuntu mu mamodoka, ntukarebere umuntu mu burebure, ntukarebere umuntu mu bunini, umuntu uzi imvugo y'Imana ntukamusuzugure. Imana narumiwe. Ariko Bibiliya iragutse tuyihereye. Bibiliya iravuga ngo Eliya akageza igaka isalefa Habasidon hari umupfaka. Imana yabonye ibona ko afite kwaguka n'imitekerereze no kumva Imana. Nawe ibaza Imana itagira isoni ihagurukije Eliya imwohereje isalefati mu Basidoni iramubwiye ngo genda hari umupfakazi niwe ntegetse kugutunga. Amen. Yesu yamamare. Abagabo Yesu yamamare. Aba mama Yesu yamamare. No no. Eliya yari ku rwego Imana ivuga akamenya ko ari Imana ivuze. Mushumba, hari abantu bagera ku rwego Imana ivuga bakamenya ko Imana ivuze. Kandi reka nkubwire, iyo wahaye Imana ubuzima bwawe ukabusinyuruka bwe Imana ntishobora kukuyobya, ntishobora kukubesha. Kuko iyi Imana muri wowe ikugenzura ikabona nta gutambika ibirenge. Iyi iyampamagaye ikubwira ijambo riri serious kuko nawe uri serious. Yesu yamamaye. Eliya yumva ijwi arahaguruka aragenda ajya i Sarefati Habasido. Aragenda agezeyo yari muri siziye musanse kuko umuntu ukuze mu mwuka aragenzura akamenya ubuntu bw'Imana buri kubana. Haleluya. Anise nuko bimeze. Iyo umuntu akuze mu mwuka, iyo umuntu yatindanye n'Imana, Imana iramuzamura ntago imuyobya. Niyo utahura n'abahanuzi Imana ikavuga uhita umenya neza ngo Imana iranyohereje, ukamenya umugambi w'Imana Imana ikoherejemo. Arahaguruka aragenda agera ku mbuga y'umupfakazi asanga. Haleluya. Reka nkubwire, kanguhanurire, kanguhanurire uyu munsi. Imana ntizakwibeshyaho. Imana ntizakwibeshyaho. Haleluya. Imana ntago izakwibeshaho. Transferi y'Imana ntizayoba kuri wowe. Imana iza utuye. Imana iza ubuzima bwawe. Imana iza ukubayeho. Imana irabizi. Muri konfirmasiyo yo mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Eliya yaratwaye otorite y'ijuru. Mbibutse ko niwe wari ufite gutegeka bikumvikana. Arahagurutse mupfakazi n'umugwaneza afite umutima mwiza. Imana imwohereje y'ibiza. Ariko kandi haleluya, Imana irashaka kurengera umupfakazi ikoresheje Eliya. Nusesengura neza uzasanga Imana ya ndagira ngo uyu mwaka
uyu mwaka dutangiye Imana ikurengere, Imana irengere umuryango wawe, Imana irengere ubuzima bwawe, Imana irengere. Hey, haleluya. Eliya umusanga atoragura udukwi arangije. Imana ni umuhanga, Imana ntifata ku ngufu, Imana igendana n'imyumvire ya. Aramubwira ngo ke nzanira utuzi two kunywa. Mupfakazi yarumviraga mu isi y'umwuka, aragenda ajya kuzana utuzi two kunywa. Nawo arashaka ari kubanza kugirana ubusabane na kugira ngo baganire. Aragenda akigera ku muryango, Eliya arongera aramuhamagara ngo ngaho garuka. Umva Imana. Aramubwira ngo genda unzanire n'agatsima ko kurya. Naho kamera y'Imana yageze no mu kibo, yamenye ko umupfaka ageze ku manegeka ya nyuma. Mupfakazi ajya yavuga ibimuri ku mutima. Aramubwira ngo unsabye amazi ndayafite, ariko usanza ntoragura udukwi tubiri. Sigaranya agatsima kurushi ngo nkivugire n'uyu mwana neturangiza twipfiye. Umva Imana. Iyo umuntu yumva ijwi ry'Imana akarishyira mu bikorwa, arengwa abandi baguye. Iyo umuntu agenda n'ijwi ry'Imana akarishyira mu bikorwa, asimbuka aho abandi bananiriwe. Bibiliya iravuga ngo sigaranya agafu kurushi. Eliya ati no, genda ukore icyo nkubwiye. Bashumba bari mu bayobozi, dore iki cyagituma abantu benshi dukenyukira mu murimo, nuko tutabanza Imana imbere ngo ibyacu bize nyuma. Haleluya. Nuko utabanza Imana imbere. Iyo wabanje Imana imbere, ntabwo uko watangiye ari kusaza. Kuko iyi Imana mu rugendo mukorana igenda ivuga, kandi ibyivugira birema bikabaho. Imana ntikangwa n'ibihe. Kambabwi, iyi Imana igiye kuvugana n'umuryango, ivugana n'umuntu ufite imyumvi wujuje ibi bikurikira. Cyambere, haleluya, kuba uri umugwaneza. Ntabwo Imana ijya ifata abantu bose ngo ipfe gutoragura ivuganira nawe n'igisekuru kiwa. Kuba uri umugwaneza, kuba ufite kwizera, kuba ushobora kubana n'abantu bose amahoro, Imana ivugana nawe. Ibibonye igishoro cyo kugira ngo izinjire mu muryango wawe. Niyo mpamvu ntabwo wicaye hano wibereyeho, ubereyeho abandi. Imana ihabwe icyubahiro. Bibiliya iravuga ngo umupfakazi aragenda aragasonga nk'uko umukozi w'Imana yamubwiye. Yumvira ijwi ry'Imana, amaze kuryumvira aragasonga, amaze kugasonga arakazana arakamuhereza, amaze kukarya agashyize mu nda neza yumvise hari ikigiyemo, ajya muri natire yo gutegeka. Igihe cyose wigomwe ugashyira Imana imbere, ntabwo Imana ijya igusezerera mara masa. Imana ijya ihamagara ubuzima butari buhari bukaza. Hari ubuzima Imana igiye guhamagara ahangaha, hari abantu Imana igiye guhamagarira ubuzima. Eliya ajya mu mavuta yo gutegeka aravuga ngo umva uko Uwiteka Imana nkorera ivuze. Iravuze ngo muri iki cyibo wavugiragamo, muri iyi merezo washyiragamo amavuta, irambwiye ngo ntago hazabura mu ifu kugeza igihe izuba rizacanira, kugeza igihe imvura iza, uzaba uguwe neza. Uyu mwaka Imana ibabika ahantu, uyu mwaka Imana ibashyira ahantu, uyu mwaka Imana ibageza ahantu. Hey, haleluya. Uyu mwaka Imana ibatambutse ibihe. Umugabo witwa Koroneliyo mu Byakozwe n'Intumwa ibice 10
bibiri ravuga ngo yari umutware utwara ingabo za gisirikare yari umunyadini ariko ngo yubahaga Imana akubaha n'abantu n'abo mu rugwe bose yarabubahaga Imana iri mu ijuru izo iramureba iramushima mbimushime ibona ko ikwiye kumwinjiza mu banyamasezerano cyangwa se iri mu konegite ikamumenyekanisha mu bayuda abayuda banenaga abanyamahanga Imana ibwira koroneri iramubwira ngo atuma kuri Petero atuye ku nkombe z'inyanja kumuhaza Petero nawe Imana irabimurotera irabimwereka ngo ibimwereke nawe kubera kwaguka kw'imitekerereze arabyumva yumva Imana arahaguruka ajya kwa koroneri asanga ijwi ry'Imana ryavuganye na koroneriyo na Petero nawe ryavuganye nawe tuvuge ngo amen agera ku mbuga yo kwa koroneri niyoma igihe cyose Imana ivuganye na wikuruba nabandi ntibaragera rwo ku rwego rwo kumva iryo jwi arazi baraganira iby'Imana yari yamubwiye ko bagomba kuganira Petero nawe muzabisoma ku murongo wa 34 niwa nawe yamenye neza ko mu mahanga yose uhubaha Imana agakora ibyo gukiranuka Imana imwemera Imana yari igiye kumwemeza ko buri hantu hose abubaha Imana Imana ibeme aratangara ngo atangare agaruka muri bene wabo baramuhinduka ngo bamuhinduke baramubwira ngo kubera iki wagiye mu bo tunena murumva iyo umuntu ataragera ku rwego rwo kumva Imana no kugendana n'ijwi ry'Imana rimwe na rimwe hari igihe atumva neza cyangwa ngo umenye neza umugambi w'Imana aho uherereye iyo ugendana n'ijwi ry'Imana umenya aho umugambi w'Imana ugeze gute uherereye tujye gusenga bavandimwe kugendana n'ijwi ry'Imana nturisige cyangwa ngo ryo rigusige niki kizatuma tugera ku nzozi zacu niki kizatuma tugera aho bene wacu batageze niki mu buryo tuzagendana n'ijwi ry'Imana bavandimwe banyacyubahiro shuti zima Imana yambwiye ngo mugendane n'ijwi ryayo mugendane n'ijwi ryayo baririmbye kugira ngo mugere ku nzozi zacu mushyire Imana imbere Imana izabayobora Imana izabageza ku ntego bashumba tugendane n'ijwi ry'Imana iyakoranye natwe cyagihe dukomeze dukorane nayo dukomeze tugendane nayo haleluya nababwiye ngo utaye ijwi ry'Imana uhinduka umunyedini ukarwanira inyungu z'idini iyi bihe biguhindutse amaboko y'Imana ntakuramira ariko iyo ubaye mu idini ukarwanira inyungu z'Imana mu idini niyo abantu batakumenya ijisho ry'Imana riragukurikira birasobanutse mushumva birasobanutse tuvuge ngo amen hatagira umuntu unyumva uko ntavuze wanasifiwe niyo mpamvu kenshi uzasanga muni muni Imana imubwira guceceka akavuga uzahura n'intambara wizaniye igihe cyo guceceka uraceceka igihe cyo kuvuga ukavuga igihe cyo kugenda ukagenda ugomba kugendana n'ijwi ry'Imana ukamenya ibihe by'Imana ndabibifurije mu izina rya Yesu ndabibifurije mu izina rya Yesu mugendane n'ijwi ry'Imana haleluya so undi ibi bintu nta mafaranga bibamo iyo ntajwe sinari kubizamo mwari niko bimeze ntago ndi ndyarya niyo nkorera ndabiyibwiye anise niko bimeze mushu nta mafaranga bamo ntajwe ry'Imana sinari kubiza ariko ndababwira akamaro k'ijwi tuvuge ngo amen haleluya
Hallelujah. Ibi nushaka ngo ahangaha ngo uzahakura ibifaranga byinshi. No, ntabwo uzabiyora ukubyumva. Ariko ngiye kubabwira ubutunzi bubamo. Icyambere. Habamo uburinzi bukurinda karande zaho wavukiye. Karande zinaniza abandi. Iyo ugendana n'Imana ziragutinya. Cyakabiri. Biba muri ibi bintu. Haleluya. Imana igenda ikingura imiryango ugahura n'ibyo mutari guhura nabyo. Ijwi ry'Imana rigiye kubahuza n'ibyo yagambiriye ku mibereho ya. Cya gatatu. Ijwi ry'Imana riduha icyubahiro. Mushumba riduha icyubahiro. Kuko Bibiliya iravuga ngo umuntu nankorera Data number one azamuha icyubahiro. Cyakabi azamuha ubukire. Cyagatatu azamuha ubugingo buhoraho. Imana nkorere ibagirire neza. Kandi ugendana n'ijwi ry'Imana ugomba gushyigikira ukuri ntushyigikira ikinyoma. Kuko ikijya gituma abantu kenshi ubuzima buhinduka nuko akenshi bahagarira ukuri bakazagera ku rwego kubera indamuzinda bakajya gushyigikira ikinyoma bakazasaza Imana ibambuye icyubahiro yari yarabambitse. Ntabwo byumvishe. Haleluya. Usoza umugabo witwa Salomo amaze kwima ingoma Ise yamubwiye indyarya n'interenganya bakoranye arazimubwira zose kuko umuntu w'umunyamasezerano iyubanye nawe ntumwigireho inama ze munyamasezerano iyi Imana imuzanye yamara kumuzana warangiza ukamurwanya usaza utikora inyuma. Murareba igihe Abusalomu yateraga se kudeta hari abagabo bakoranaga b'interenganya harimo Shimeyi atuka Dawidi biza kumuhinduka ibyo murabizi. Ariko ndavuga no mu gihe Dawidi yarashaje Adoniya ajya kwiyimika umwami witwa umutambyi witwa Abiyatar n'undi witwa Sadoki bari bahagarariye ukuri bazi iby'Imana yavuze kuri Salomo kubera inyungu zinda bajya gushyigikira Adoniya bagira ngo bizabaga ubuho. Nathan umuhanuzi yari inshuti ya Dawidi yakadasohoka arangije amenye neza ko bagiye kwiyimika ariruka nkabwira Betisheba nyina wa Salomo aramubwira wowe uri mu mandazi bagiye kwiba amasezerano ariko ndi umuhanuzi cy'Imana yakuvuzeho mpari ndakiza hagararira ukuri. No no Bibiliya iravuga ngo arihuta aramugira inama aramubwira ngo genda ujye aho umukambwe Dawidi aryamye yarashaje nurangiza umubwire amakuru y'ibyabaye maze wirwaneho. Bibiliya iravuga ngo aragenda abibwira Dawidi. Dawidi aravuga ati niko byagenze ubundi nta mwami wimikwaga undi atari yatanga. Aramubwira ngo zana ifarashi nagenderagaho ayimwicazaho azana umuhanuzi azana n'umutambyi baramujyana nawe bajya kumwimika batanga za nterenganya. Bibiliya ivuga ngo bamaze kumusuka w'amavuta isi irasaduka Adoniya bari bagiye kwiyimika bamenya ko umunyamasezerano inyenyeri yatse. Noneho babacanshuro bose bajyanye nawe barashwiragira imishwaro. Igihe kigeze rero Dawidi amaze gutanga Salomo yima ingoma amaze kwima ingoma muribuka ko mubo yahamagaye yahamagaye umugabo witwa Abiyatar yafashe bayo barabica afata ba Sadoki ariko ageze kuri Abiyatar aramubwira ngo rero nawe mba nkwishe nk'abandi ariko hari ingingo imwe ikurengeye. Ingingo imwe ikurengeye nuko wababaranye n'umukambwe wanjye Dawidi mu byamubabazaga byose. Cyakabiri wahetse isanduku y'umukambwe ariko kuko washyigikiye ikinyoma wari uhagarariye ukuri ambara ubutabera ambara umwambaro w'ubutane
ugende wigirana toti mu gikingi cyawe ndakudemobilije uzafireje igihe cyose uhagarariye imana uhagarariye imana izakurengera mu buzima bwiza mu buzima buhagazemo hagarariye imana wihindurwa no ijambo ry'imana riri clear iyo uhagararanye n'imana ijwi ry'imana rirakorianta imana ibahumugisha imana ibarebe neza imana ibashigikire muhaguruka dusenga imana